Ndabasuje kandi bahaye ikaze abadukurikira umunsi ku munsi ku ngingo zitandukanye z'amakuru ajyanye n'umutekano, politiki na diplomasi mu karere k'ibiyaga bigari ndetse n'ibitangazwa hirya no hino mu isi. Igitondo cyiza, igicamunsi n'umugoroba mwiza abatwumvira Kigali mu Rwanda, Kampala muri Uganda, Bujumbura mu Burundi, abatwumvira Kinshasa, abatwumvira Dar es Salaam, Nairobi ndetse n'imijyi itandukanye mu nguni enye z'isi, ibice byose muherereyemo mwese ndabakire kandi bahaye ikaze. Turi kuwa gatanu tariki 23 Gicurasi 2025. Ni ibiki bigezweho mu karere k'ibiyaga bigari by'umwihariko mu rugamba rukomeye rwibasiye igice cy'uburasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Turaza guca muri axe zitandukanye, turaza guca hitwa Mikenge muri Mwenga, ni muri Kivu y'Amajyepfo ahari imirwano ikomeye cyane. Tugaruka kandi muri parike y'Ibirunga, aho ni muri Nyiragongo, naho hari imirwano ikomeye kandi idasanzwe ahitwa za Lubero. Warikare yahindutse ikibazo nyuma y'uko uwitwa Lieutenant General Pacifique Masunzu ayigendereye, ndetse bikavuga ko ari gutegurwa urugamba rudasanzwe ahitwa Ubwari muri Fizi muri Kivu y'Amajyepfo. Special Force ingabo z'u Burundi zari ku bwinshi ndetse n'imyiteguro idasanzwe ku bitero biteganyijwe kugabwa ku madubu yatwirwaneho ndetse n'intare za Sarambwe n'abarwanyi bagamije impinduramatwara ba AFCM 23. Byose turaza kubyinjiramo gatanu uko, kandi indi nkuru yibanze cyane kuri page z'ibitangazamakuru byose byandikira mu karere k'ibiyaga bigari. Wahoze ari perezida wa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo Joseph Kabila Kabange, komisiyo ya Sena bwo mu minsi ishize byarangiye yanzuye ko ubudahangarwa yari afite bwo kuba ari senateri ubuzima bwe bwose, ndetse no kuba yarigeze kuba perezida wa Repubulika, ubudahangarwa yabamaze kubukurwaho. Ubu urukiko rukuru rwa gisirikare rwatangira kumukurikirana ku byaha byose ashinjwa. Uyu wahoze ari perezida wa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, komisiyo ya Sena yamaze kuba rwose ikuraho ubudahangarwa bwe, ibyaha birimo ubugambanyi, kwihuza no kwifatanya na AFCM 23 ndetse n'ibindi byaha byo ku rwego rwo hejuru, byose agiye gutangira kubikurikiranwaho mu nkiko. Ndetse amakuru twakiriye nuko mu masaha make ari imbere, nk'uko byemejwe n'umuvugizi we, hari icyo agiye gutangaza nyuma y'igihe kirekire ntacyo avuga ku bijyanye n'ibibazo byugarije Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ese ni iki ari buze kuba yatangaza perezida Joseph Kabila Kabange? Nabyo turaza kuba tubikomozaho nagira icyo ashyira hanze, ariko turagaruka muri rusange uko bihagaze ndetse ko byari byifashe mu cyumba cya Sena ubwo komisiyo idasanzwe yanzuraga ko uyohoza ari perezida wa Repubulika muri Kongo akurwaho ubudahangarwa. Si ibyo gusa, biravuga ko bamwe mu bahoze ari inkoramutima za perezida Kabila nabo batangiye gufatwa mu buryo budasobanutse. Uwitwa General de Brigade Pierre Banyesizwe uri mu nkoramutima za Joseph Kabila Kabange, uyu wahoze ari perezida wa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, uyu nawe yamaze gutabwa muri yombi. Uyu yahoze ari umurinzi wihariye wa perezida Kabila. Amakuru aremeza ko ku munsi w'ejo wa kane tariki 22 Gicurasi aribwo yatawe muri yombi n'ubutasi bwa Kongo nyuma y'amasaha make ahatwa ibibazo. Turaza kumenya byinshi kuri uyu wahoze ari inkoramutima ndetse akaba na General de Brigade mu gisirikare cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Nyuma y'ibyo kandi tukiri muri kano karere k'ibiyaga bigari, ndaza kubwira ko ambasaderi mushya uhagarariye u Rwanda muri Loni yatangiye imirimo ye. Ni ambasada Martin Ngoga wamaze gushyikiriza umunyamabanga mukuru ya muryango impapuro zimwemerera guhagararira u Rwanda. Turaza kureba muri rusange icyo bivuze ku rwa politike mpuzamahanga. Tukiri muri kano karere k'ibiyaga bigari, umuyaga n'umweyo biravuze ubu muri politike muri Tanzania, kugeza kuri bikavuga ko ubuyobozi bwa Madame Samia Suluhu Hassan buri kujegajega. Ese bimeze bite muri Tanzania, ko naho ibibazo politiki imbere mu gihugu bisa nkaho biri kunyeganyeza abategetsi bakomeye muri kiriya gihugu? Ibi byose rero n'andi makuru menshi nibyo tugiye kuba tugarukaho gatanu kandi tubikomozaho byose uko byakabaye. Statistique mfite nigaragaza ko igice kinini cy'abatwumva cyangwa se cy'abadukurikira umunsi ku munsi mutarakora kuri subscribe, no mwanya mwiza kugira ngo mukandeho cyangwa se musabone, ubundi uruhererekane rw'amakuru n'ibiganiro byacu bikomoza kuri politike, diplomasi n'umutekano muri kano karere k'ibiyaga bigari ubasha kubikurikira ku gihe. Nge nise Mugeshi Bayingana, reka twanzike.
Reka twanzike duhera ku makuru y'imirwano. Amakuru agera kuri platform Isonga TV muri kino gitondo aremeza ko muri axe zitandukanye habyukiye imirwano ikomeye. Imirwano ikomeye iri kumvikana hitwa Mikenge, aha ni muri teritwari ya Mwenga, ni muri Kivu y'Amajyepfo. Ni bice muri rusange bisa nkaho n'ubundi byegera uyu mujyi wa Uvira, aho byitezwe cyangwa se bivugwa ko uyu mujyi ushobora kuba ariyo target ya nyuma kuri position zishobora kwigarurwa n'abarwanyi ba AFC M23 ku bufatanye na Twirwaneho. Amakuru akemeza ko guhera saa 11 z'iki gitondo intwaro zikomeye cyane zumvikanaga muri Mikenge, ndetse amakuru akemeza ko Wazalendo zitandukanye ndetse n'abasoda b'u Burundi aribo babyutse bagaba ibitero kuri position z'abarwanyi ba M23. Kano gace kari muri Mwenga ni kamwe mu duce turi kwibasirwa cyane n'imirwano nyuma yuko hamaze iminsi havugwa imirwano muri axe za Kaziba, havugwa imirwano muri axe za Gatogota ndetse n'izindi axe zirimo Rugezi, hose muri Kivu y'Amajyepfo. Kuri ubu rero imirwano ikomereje ahitwa Mikenge. Hano muri Mikenge nyamara imirwano ikomeje mu gihe n'ubundi diplomasi ikomeje gukora ibyayo, kuko uruhande rw'abanyepolitike bakomeje kwegura briefcase ndetse n'impapuro berekeza Doha muri Qatar, bamwe berekeza Lome muri Togo, abandi bagana i Washington muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika ngo barebe ko bakora amasezerano arambye ashobora gutuma habaho agahenge karambye mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ariko kandi ku rundi ruhande ubu butegetsi bwa Kinshasa bukomeje gushyira imbaraga zabo zose mu bikorwa by'intambara, ukurikije ibyo Perezida Felix Tshisekedi wa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ari gukora habe kuri terrain ndetse no muri diplomasi. Biragaragaza ko afite target yo kwica inyoni ebyiri akoresheje ibuye rimwe. Ibyo abahanga muri politike na diplomasi bemeza ko atari amahitamo meza, akwiye kumesa kamwe, niba ari intambara agashyiramo imbaraga zose, cyangwa se niba ari diplomasi akemera akicara ku meza akaganira n'abarwanyi ba AFC M23. Mu minsi ishize nibwo inkuru nziza yatashye mu bakurikira ibibera mu burasirazuba bwa Kongo, bavuga bati ahari igihe kirageze kugira ngo ubutegetsi bwa Kinshasa buganire n'aba barwanyi ba AFC M23 Doha muri Qatar, ahasubukura ibiganiro bitarangiye by'i Rwanda muri Angola ndetse n'ibiganiro bya Nairobi muri Kenya. Ibiganiro byombi byari bigamije n'ubundi kushaka amahoro arambye mu burasirazuba bwa Kongo, ariko by'umwihariko nka Rwanda yarebaga cyane ikibazo cy'aba barwanyi u Rwanda ndetse na Repubulika ya Kongo, mu gihe Nairobi process yarebaga cyane indi mitwe myinshi yabaye akavagari mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Nubwo inshingano zahawe Perezida Frega na Simbe wa Togo, kuri ubu nahoze mbona zimwe muri public figure cyangwa se bamwe mu bantu bafite amazina akomeye hara muri Kongo, barimo abafite inshingano muri za ministeri z'umutekano n'abandi bagaya cyane imyitwarire Gana Simbe yagaragaje rugikubita, kuko delegation za mbere yakiriye na nimwe nagwigeze yakira delegation y'abakongomani kugira ngo bamusobanure cyangwa se bamugaragarize muri rusange uko byaba bimeze, ndetse bakavuga ko n'ubundi nta cyitezwe guhinduka kuko ari imirimo asubukuwe. Icyakozwe ari uguhindura icupa, naho ubundi inzoga ikiri yayindi, nk'uko bamwe mu banyepolitike hara muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo babitangaza umunsi ku munsi. Mu gihe tuvuga diplomasi n'imyitegurire y'intambara, hano hari amakuru nabonye delegation in European muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, abahagarariye Ubufaransa, ubwo na ambasade y'Ubufaransa muri Repubulika ya Kongo, ambasade y'Ububirigi muri Repubulika ya Kongo, ndetse na ministre w'ingabo Guy Kabombo Mudiamvita. Abanga ku munsi w'ejo barahuye baraganira, bivuga ko bari kubaka cyangwa se ari mu mushinga projet yiswe United for Peace and Security, bwo ni nk'ubumwe bugamije amahoro ndetse n'umutekano. Iyi projet ihuriweho na ambasade y'Ubufaransa muri Kongo, ubwo na delegation ihagarariye European muri Kongo ndetse na Belgique na ministre w'ingabo. Birumvikana harimo amakuru yemeza ko nta kindi kiri kwigwaho ari ukureba uburyo FARDC ahabwa ubushobozi bwa gisirikare, ndetse bikumvikana ko n'uruhande rwa leta narwo rwakongerwa ingufu mu bya gisirikare, harimo amahugurwa, harimo guhabwa ikoranabuhanga rigezweho, zimwe mu ntwaro zihuta cyane mu rugamba n'ibindi. Ibi byose ntabwo bitegura amahoro. Ubwo abasesengura politike bakavuga bati Ububirigi still ndetse n'Ubufaransa baracyavugwa, cyangwa se uruhare rwabo ruracyagaragara mu guhungabanya umutekano muri kano karere k'ibiyaga bigari. Abakurikirana hafi ibera hara muri Repubulika ya Kongo bakavuga bati n'ubundi nta kindi Perezida Felix Tshisekedi yitwaza uretse kumurika umutungo kamere w'abakongomani, ubundi akawusimbuza intwaro nazo ziza, zimwe muri zo zifatwa n'intare za Sarambwe cyangwa se amadubu ya Twirwaneho muri Kivu y'Amajyepfo, izindi zikangirizwa mu rugamba kuko recall cyangwa se ibyabe mu gihe gishize ubwo AFC yafataga Goma na Bukavu,
hagaragajwe ibikoresho byinshi zino ntare za Sarambwe zigaruriye, bamwe basigara batangara bibaza ubushobozi ino FARDC ndetse na coalition muri rusange bashobora kuba bafite. Rero ku guhura kw'izi delegation zombi murumva ko hari byinshi bihatse cyangwa se hari icyo biri kugaragaza. Ibi byose bikongera kwerekana ubukana bw'intambara ndetse n'ukuboko kw'amahanga, kuko benshi icyo bahurizaho nuko Kongo itigeze yicarirwa hamwe ngo ishakirwe igisubizo kirambye, cyangwa se abagaragaza ko bari mu nzira zo gushakisha amahoro mu by'ukuri batabishyizeho umutima, kuko bidashobora kurenza igihe nibura bikabije cy'amasaha 72 abaganira bicaye hamwe bahuje ikiganza ndetse n'ibitekerezo. Benshi bemeza ko igisubizo kirambye gishobora kuboneka, ariko kandi gukomeza guca inyanza cyangwa se guca ibintu hejuru nibyo bituma ikibazo cy'umutekano muke gikomeza gukara mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Twavugaga iby'imirwano yibereye muri Kivu y'Amajyepfo ahitwa Mikenge muri Mwenga, ariko kandi ni nako bihagaze muri parike y'Ibirunga. Aho twazamutse muri Kivu y'Amajyaruguru no kugenda duhuriza hamwe imirwano ikomeje kugenda iba mbere yuko twinjira ku rupapuro rwa diplomasi, ngo naho tubivimuzi n'umuzungu, cyane ko tuba dufite amakuru menshi ajyanye nabyo. Amakuru aturuka mu nkengero za parike y'igihugu ahitwa Kahuzi ndetse na Bienga, aho ni muri Kabare. Bwo hano nanone ni muri Kivu y'Amajyepfo muri Kabare, nuko guhera ku munsi wa gatatu cy'umwere turimo habaye imirwano ikaze hagati y'inyeshyamba za Wazalendo n'ingabo za AFCM 23. Iyi mirwano yateje kongera guhunga ku bwinshi kw'abaturage. Ni imirwano kandi bivugwa ko yarangiye M23 ifashe agace kitwa Kabushwa, ubwo abari hariya muri Kabare by'umwihariko hafi ya Kahuzi ndetse na Bienga, ubwo hano hitwa Kabushwa byanze bikunze murahumva. Nkuko amakuru aturuka muri kare gace bitangaza ngo nuko ingabo za M23 arizo zagabiye igitero ku birindiro by'inyeshyamba za Wazalendo zashinzwe mu mudugudu witwa Kabushwa uherereye mu nkengero za parike ni muri grupoma yitwa Katana. Iyi Katana mu minsi ishize nayo iri mu bice M23 yarwanyemo intambara y'ingundura yirukanamo za Wazalendo ndetse n'indi mitwe yose ivugwa uruhare mu guhungabanya umutekano w'abaturage. Still hano muri Kabushwa harakirimo zimwe muri element za Abazalendo. Ku nshuro ya mbere izo ngabo zombi zihanganye zishyamirana muri parke cyangwa se muri kano gace kuva M23 afata uduce twinshi two muri Kabare, by'umwihariko mu kwezi kwa kabiri, ukwezi kwasize M23 ifashe ibice byinshi muri Kabare, nabwo kano gace ka Katana kahise kigarurwa n'abarwanyi ba M23. Iyi nkuru dukesha ibiro ntara makuru by'Abafaransa ndetse na Radio Okapi y'umuryango w'abibumbye ikomeza ivuga ko kubera imirwano ari ikomeye abaturage benshi bahise bahunga kara gace bahungira ahantu hatekanye. Amakuru aturuka muri kara gace akaba avuga ko nyuma y'amasaha menshi y'imirwano Wazalendo yavuye muri kara gace gahunga igasiga Kabushwa iri mu maboko y'izi nyeshyamba za AFCM 23. Akano gace kugeza ubu nk'uko bivugwa kari kuberamo imirwano ikomeye, ndetse n'ubu amakuru turi gufata nuko muri kino gitondo cy'uyu munsi wa tariki 23 hano muri Kabushwa honge kumvikana ibitero by'intwaro ziremereye. Birumvikana Abazalendo bagerageza kuba bakisubiza biriya bice, ariko by'umwihariko bikavuga ko ibice noneho bagabye bituruka hitwa Biega birumvikana n'uduce ducungamiye Kabushwa, bose bifuza kuba bagira ubugenzuzi muri biriya bice. N'imirwano inkuru z'intambara muri Repubulika ya Kongo ntizibura kumvikana umunsi ku munsi. Nk'ubwo muri parike y'Ibirunga no muri Kivu y'Amajyaruguru hari ikibazo cy'imirwano ikomeye cyane muri la parike, kuko bivuga ko zimwe muri FDLR zikirangwa muri kira gice zitigeze zishiramo. Bikavugwa ko kandi hari zimwe muri elema za FARDC nazo zari zarahungiye hara mu Birunga. Hari bamwe mu bari mu bigo bya Monisco n'ibindi bigo banyuzamo bagasohoka. So muri rusange uko ibintu bihagaze nuko intambara cyangwa se amakuru y'imirwano n'ibitero bya hato na hato muri kara gace ari ikintu navuga ko kitabura kumvikana umunsi ku munsi. Niyo makuru dufite muri Rubero, na makuru mashya y'imirwano turakira, ariko akomeje kuba gucungana ku mpande zombi. Nako bimeze muri Beni, deployment twayikomojeho, ibikoresho byinshi biri kwegerezwa hariya muri Beni. Andi makuru muri Masisi, uretse kugenda basukura ibice bagenzura, na mirwano ikazi iri kumvikana muri Masisi. Ibice ubu ngubu birimo alert ni ibice bya Uvira, hano muri Mwenga, Kabare ndetse na Walungu. Ibi nibyo bice navuga biri kuri alert, cyangwa se isa ku yindi bigaragara ko bishobora kuba byaberamo intambara ikomeye cyane. Mu gihe dukomeza amakuru yacu, birumvikana reka twongere turebe izindi ngingo zikomeye mbere yuko ninjira kuri Perezida Kabila ndetse n'umuryango we mu budahangarwa mu nyemerere. Tubanze tuvuge kuri iyi nkuru mere kuri uyu mu generali
uyu mujenerali wahoze ari inkoramutima perezida Joseph Kabila, amakuru atugeraho aremeza ko uyu mugabo yakuwe iwe cyane ko yari amaze igihe akorera hitwa Ndugu, ni mu ntara ya Hotire. Akaba amakuru aturuka muri Kongo avuga ko yafatiwe Kinshasa, aho yari ategereje kujya hanze y'igihugu kwivuza. Kugeza ubu ntiharamenyekana ibyaha akurikiranyweho, ariko uyu musirikare yatewe muri yombi mu gihe n'ubundi butegetsi bwa Kinshasa bukomeje kugera intorezo abahoze ari abakozi cyangwa se abahoze ari abantu ba hafi ba perezida Kabila. Binakekwa ko bamwe mu basirikare bakuru baba bari mu migambi imwe nabo, cyangwa se bavuga bati byange bikunde mushobora kuba musangiye imigambi yo kuba mwakihuza na AFCM 23 cyangwa se mukaba muri rusange mufite ukuntu connection yanyu ari ya hafi. Bamwe mu bantu rero bahoze ari inkoramutima za Kabila birumvikana ko nabo batangiye kugenda bagerwa intorezo. Uduhere kuri uyu Bishonoda Brigade, ariko kandi nanone sinibaza ukuntu nahoze mbona ari abatera commentaire ubwo abajya mu mwanya hariyo comments bakandika hanini mu masource tuba dukesha no makuru, bavuga batari ko nanone nago twumva ukuntu umuntu uri ku ipeti rya general, umuntu wahoze ashinzwe umutekano w'umukuru w'igihugu, uyu muntu ashobora kutamenya ko inzego z'ubutasi zimugenza. Bakavuga bati ibi nabyo nibyongera kwerekana ubushobozi buke bw'abarizwa mu izo nzego, kuko nk'umuntu wakuriye cyangwa se wari uri mu nshingano zo kurinda umutekano, byanze bikunze ubushobozi bwe mu by'ubutasi ugomba kuba buri hejuru, cyangwa se ubushobozi bwe mu bijyanye n'amakenga bushobora kuba buri hejuru. Andi makuru twakire nuko bamwe mu bagize famiye y'uyu mugabo bavuga ko still batazi aho yajyanwa, cyangwa se bagiye kubona bakabona umuntu waba arafashwe. So ibi nanone byongere bigaragaze ubushobozi buke, cyangwa se nibyongera gushimangira no kugaragaza ubushobozi buke bw'abarizwa mu nzego z'umutekano hariya muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ubwo byinshi turaza kumenya kuri ingingo y'uyu wahoze ari inkoramutima ya Kabila wamaze no kwamburwa ubudahangarwa. Ubwo nabyo turaza kuba tubikomozaho gatanu. Kandi uwitwa Martin Ngoga yamaze kuba ashyikiriza umunyamabanga mukuru wa UN impapuro zimwemerera kuba yahagarira u Rwanda. Birumvikana ibi nabyo hari byinshi babivuze kuri diplomasi, by'umwihariko ku byerekeye muri rusange umubano cyangwa se ibijyanye no gushimangira presence y'u Rwanda muri UN. Amakuru rero aremeza ko kuwa kane tariki 22 bwa Ambassadeur Martin Ngoga yashyikirije Antonio Guterres impapuro zimwemerera guhagararira u Rwanda muri Loni. Yabwiye Guterres ati nyakubahwa Paul Kagame, perezida wa Repubulika y'u Rwanda, yanyemereye kuba ambasaderi ndetse n'intumwa y'u Rwanda mu muryango w'abibumbye, gushyikirije inashyo ya perezida, guverinoma ndetse n'abaturage b'u Rwanda. Ambassador Ngoga kandi yabwiye Guterres ko afite umuravano wo gukorana nawe ndetse na buri wese mu muryango w'abibumbye, ndetse no kuganira nabo mu buryo bwubaka mu rwego rwo guteza imbere ibitekerezo basangiyeho. Ambassadeur Ngoga yarasanzwe ari ambasaderi w'u Rwanda mu bihugu bya Kenya ndetse na Somalia. Birumvikana ko yamaze kuba ahindurirwa inshingano. Mbere guhabwa izi nshingano, Ngoga yanakoze izindi zitandukanye zirimo kuba umushinjacyaha mukuru w'u Rwanda ndetse no kuba perezida w'inteko ishinga amategeko y'umuryango wa Afurika y'Uburasirazuba (IALA). Uyu mugabo kandi kuva 2017 n'umuyobozi wa komite ishinzwe kugenzura imyitwarire mu mpuzamahanga y'umupira w'amaguru mu isi FIFA. Umva ko byanze bikunze afite inshingano zikomeye. Kuri ubu rero arabihuza no kuba yahagarara u Rwanda muri UN. Ambassador Martin Ngoga yasimbuye ku nshingano zo guhagarara u Rwanda muri Loni Ambassadeur Rwamucyo Ernest wazivanywemo muri Werurwe uyu mwaka. Byitezwe ko Rwamucyo ari gushobora kugirwa ambasaderi w'u Rwanda muri Kenya ndetse na Somalia nagihindutse. Birumvikana n'uguhita abahinduranya zino nshingano. Reka twifurize Martin Ngoga ambassador imirimo myiza, ndetse birumvikana no kuzahagarara u Rwanda neza muri UN, aho azavugira u Rwanda ndetse n'abanyarwanda muri rusange. Imirimo myiza kuri ambassador Ngoga Martin. Reka ibi tubiveho twinjira muri iyi nkuru. Iyi nkuru navuga ko ari imwe mu nkuru ziyatse izindi kuri page z'ibitangazamakuru byose byandikira muri kano karere k'ibiyaga bigari. Ni inkuru kandi abonye n'ibitangazamakuru mpuzamahanga byagiye bikomozaho. Komisiyo idasanzwe ya Sena yari ifite inshingano zo gusuzuma ubusabe bwo kwambura Joseph Kabila wayoboye kiriya gihugu ubudahangarwa. Yafashe umwanzuro wo kumukuraho kugira ngo atangire gukurikiranwa mu nkiko ku byashinzwa n'ubutegetsi bwa kiriya gihugu. N'umwanzuro iyi komisiyo yafashe ku munsi w'ejo nyuma y'itora ryabaye mu ibanga, aho abari bagize iyi komisiyo uko ari 40 bose
batoye bashyigikira ko icyo cyemezo cyo kwambura ubudahangarwa Joseph Kabila kigomba gushyirwa mu bikorwa. Nyuma kandi y'uyu mwanzuro watowe n'iyi komisiyo idasanzwe, hategerejwe umwanzuro wa nyuma uzafatwa n'inteko rusange kugira ngo bibone gushyirwa mu bikorwa. Ubushinjacyaha bwa gisirikare muri Kongo nibwo bwasabye Sena kwambura Kabila ubudahangarwa nka senateri uhoraho kugira ngo batangire kumukurikirana, bamushinja ibyaha birimo kugambanira igihugu, kuba mu mutwe w'ingabo utemewe ndetse n'ibyaha by'intambara n'ibyibasiye inyokomuntu. Full stop kuri iyi ngingo. Kabila ashinzwe kuba ari inyuma ya AFCM 23 ndetse ngo niwe motel we ubwe yivugiye ko yaza kubafasha AFCM 23 ibintu biba birenze uko biri ku mu magambo ye yigeze gutangaza mu kwezi kwa gatatu k'umwaka turimo. Yaravuze ati iyo nza kuba mfasha M23 nk'uko ubutegetsi bwa Chilombo bivuga, nekereza ko bagakwiye kuba bari hafi mu marembo Kinshasa cyangwa se baramaze no kuba bayinjiramo. Avuga ati byanze bikunze ibintu bigomba kuba byararenze uko mubibona kuri ubu. Ubutegetsi bwa Kinshasa bukavuga buti nta kindi duteze kumva uretse kubona ubushinjacyaha bugukurikirana ugashyirwa mu buroko cyangwa se ukaryozwa ibyo kugambana igihugu, kuko nibiyumvisha ukuntu uyu wahoze ari perezida wa repubulika yagenderera mu bice cyangwa se yagaruka mu gihugu ariko akomereza mu bice bigenzurwa na AFCM 23. Muri byibuka mu kwezi gushize amakuru yagiye acaracara ku mbuga nkoranyambaga bavuga ko Kabila yaba yarageze Goma, kandi mwibuka ko uyu mujyi wa Goma ugenzurwa na AFC guhera mu kwezi kwa mbere tariki 27 z'ukwezi kwa mbere uyu mwaka. AFC nigenzura umujyi wa Goma, bakavuga bati nakabuza wagiye usanze Colonel Nanga, umukozi wa n'ubundi wagukoreye akuriye komisiyo y'amatora Seni ubwo wari ukiri president, ndetse no kuba uyu Colonel Nanga wahoze ari inkoramutima ya Kabila yaba umuhuza bikorwa mukuru wa AFCM 23. Bavuga bati nakabuza kubera ko yari inshuti magara cyangwa se ari umuntu wa Kabila, nabo bafite mu kuboko ndetse barifuza kuba bakuraho Chilombo. Kuri ubu rero ntabwo byigeze bimenyekana neza niba koko Kabila yarageze Goma. Ni byavuzwe na amafoto igeze afatwa na mashusho ahari na n'izindi facts uretse kuba byaravuzwe mu itangazamakuru gusa ko uyu mugabo wahoze ayoboye Kongo imyaka 18 yaba yarageze mu mujyi wa Goma. Kuri ubu rero gukurwaho buno budahangarwa, benshi bakavuga batari ko se umutwe yasenye. Mwibuke ko M23 ya mbere isenywa ubwo yafataga Goma ikayimara iminsi 10, ni Kabila yashyizemo imbaraga arayisenya yose burundu. Bati ibi bintu nubwo nta mwanzuro muri politiki ariko nabyo nibyumvikana ukuntu uyu Kabila warwanyije AFC igihe kinini. Uyu Kabila kandi wagiye utuma cyangwa se wanatumye AFC igaruka mu mirwano, kuko byose byapfuye ku butegetsi bwe, yanga kubahiriza amasezerano yagiranye na SNDP ya General Nkunda. Nyuma gato baza kwihuza muri 2009 SNDP isenywa, nabwo ni bakubahiriza ibyo bari bemeje bituma M23 ivuka. Ati uyu muntu wagize uruhare cyangwa se watumye AFC watumye M23 ivuka kubera kutubahiriza amasezerano, akagira uruhare mu kuyisenya no kwirasa 2012 na 2013. Ati nitwumva ukuntu ashobora kwifatanya ni M23 ivuguruye cyangwa se M23 kabiri tubona kuri ubu. Ariko kandi nanone ku rundi ruhande bakavuga bati nta mwanzi uharaho muri politiki. Kugeza ubu rero Kabila hitezwe icyo ari buze kubatangazwa, nago turamenya nyirizina, nago twamuvugira nk'umukuru w'igihugu cyangwa se nk'umuntu ufite ibyo ashinzwa. Ubwo ntihagira ibyo aza gushyira hanze, turaza kuba tubibegezaho gatanu uku. Kandi ibyaha byose rero n'ubundi bihuzwa n'uruzinduko yabaragiriye mu mujyi wa Goma tariki 15. Abasenateri barateranye kugira ngo bafate icyemezo ku busabe bw'umushinjacyaha cyangwa se bw'ubushinjacyaha bwa gisirikare, ariko bananirwa kumvikana bitewe n'uko hari abagaragaje ko abaye president adakwiye kwamburwa ubudahangarwa hatabanje kubitora ry'inteko yose. Bafashe umwanzuro rero wo gushyiraho komisiyo yihariye ishinzwe gusuzuma buriya busabe. Iyi komisiyo rero n'ubundi bano basenateri 40 babona Christophe Rutundura, uyu utavuga rumwe rwose habe na Kabila. Baravuga bati aho Kabila aciye Rutundura anyuzeho umuriro. Uyu niwe wahawe kuyobora ino komisiyo, birumvikana nayo mpamvu ku rugero rw'100% iyi komisiyo idasanzwe iyo yatoye ko Kabila agomba kwamburwa ubudahangarwa afite, immunity afite agomba kuyamburwa, ubundi awe n'amategeko bagasigara barebana. Birumvikana rero hasigaye umwanzuro w'inteko yose kugira ngo tumenye ese haraza kuvamo iki muri rusange. So ikindi wamenya ku bijyanye n'amakuru yo kuri terre cyangwa se ibibera ku rugamba, reka dusubire gato muri Kivu y'Amajyepfo.
kuko ndibaza ko ingingo zose twaziciyeho ariko mbere yuko nsubira muri Kivu y'Epfo, reka mbanze mvuge kuri uyu mweyo uri kuvuza ubuhuha muri Tanzania. Madame Samia asa nkaho atorohewe cyane, ibibazo byabaye uruhuri. Madame Samia amakuru ari kugenda atugeraho gatanu ku kandi aremeza ko imbere muri Tanzania ibintu bitifashe neza. Reka tubyinjiremo turebe muri rusange se bihagaze bite. Nk'uko amakuru n'ubundi atangwa n'ibitangazamakuru byandikira haya muri Tanzania bitangaza, ibintu bikomeje gushyuha muri Tanzania nyuma y'aho abatavuga rumwe n'ishyaka riri ku butegetsi CMM bashimutwa bagatabwa muri yombi no kwicwa bunyamaswa, ibintu bavuga ko bidakwiye. Abakurikirana ibintu muri Tanzania bisa naho batangiye kubona ko muri kino gihugu urumuri rw'icyizere cya politike cyazanywe no kuzamuka kwa Perezida Samia Suluhu Hassan muri 2021 rurimo ruragenda ruzima. Habaye ihumure ryinshi igihe Samia Perezida wa mbere w'umugore wa Tanzania yatangiraga imirimo, amashyaka atavuga rumwe n'ubutegetsi icyo gihe yemerewe gutegura imyigaragambyo no kunenga guverinoma nta bwoba bw'ingaruka zikomeye. Ariko impungenge ziragenda ziyongera ko Tanzania isubira mu bihe byo mubanjirije John Pombe Magufuli utarigeraga nari mu bihangana abatavuga rumwe n'ubutegetsi. Mu byumweru bibiri bishize, babiri mu bayobozi bakuru b'abatavuga rumwe n'ubutegetsi batoye muri yombi inshuro ebyiri. Undi umuyobozi witwa Ali Kibao yarashimuswe aricwa ndetse n'umubiri we ukirwa muri acide n'abantu batazwi. Ibi nibyo bamwe bitica rubozo. Ibibazo bya politike muri Tanzania biteye impungenge bikabije. Bikaba rero byavuzwe n'umuyobozi wungirije w'ishyaka rikomeye ritavuga rumwe n'ubutegetsi rya Chadema bita Tundu Lissu, avugana na BBC icyumweru kimwe mbere yuko atabwa muri yombi kuwa mbere, ubwo ishyaka rye ryateganyaga kwamagana iyicwa rya Kibao, ndetse bivuga ko ryabuze abandi barwanashyaka barenga 100 bavuga ko guverinoma ariyo ibiri inyuma. Nyuma ya Tundu Lissu, nyuma yuko Tundu Lissu arekwe by'agateganyo atanze ingwate hamwe n'umuyobozi w'ishyaka Freeman Mbowe, Lissu yatangaje BBC y'Abongereza ko ibiri kubaho ari ubwoko bw'igitugu cyo gukandamizwa n'ihohoterwa ryateguwe na leta ya Madame Samia. Rero ngo ni bishobora gusubiza Tanzania mu bihe by'umwijima, nyamara bamwe mu bagiye bayobora Tanzania baragiye bakora ibishoboka byose kugira ngo igihugu cyabo kigendere kuri diplomasi cyangwa se cyo mu bihugu by'intangarugero. Ni nabyo Mwalimu Julius Nyerere yaharaniye, ndetse n'abagiye bamukurikira bose kugeza kuri Mzee Pombe Magufuli wishwe nawe. Bikavuga ko rero bose bagiye bakora ibishoboka byose kugira ngo kino gihugu cyabo kibarwe mu bihugu bihubwisanzure politiki, cyangwa se aho politiki ishobora gukorwa mu bwisanzure. Ariko Magufuli we ajyaho bisa nkaho ibintu muri rusange byahise bizamba. Ni umwe mu bantu bateje Tanzania imbere mu gihe gito kandi bigaragara, ariko kandi akaba n'umwe mu bantu batihanganiraga kubona abatavuga rumwe n'ubutegetsi bwe bidegembye cyangwa se bikoza ibyo bashatse mu bihe bye. Abarimo Freeman Mbowe ndetse na Tundu Lissu baragiye baraceceka bikomeye, cyangwa se baragiye basa nkaho ijambo ryabo ryongera kubura muri politiki ya Tanzania. Madame Samia asa nk'ubyoroshya, ariko kuri ubu noneho hongeye gutangira gahunda yo kuba harimo abatabwa muri yombi. Reka rero nsoreze kuri iyi inkuru n'ubundi ifite ihurira n'u Burundi na Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Amakuru aturuka mu gahugu kinyigije muri Edeni ya Afrika, igihugu bavuga ko gifite shape cyangwa se iyo witegereje kuri map ngo ifite shape nk'iy'umutima. Uburundi nyuma yuko bemeje politike y'uko urubyiruko rwose rushobora kujya ruhabwa amasomo ya gisirikare cyangwa se ubwo n'abasoje amashuri yisumbuye bose bakataba bahabwa nk'ingando z'igihe gito, cyangwa se bagahita bahabwa amasomo ya gisirikare igihe gito. Nako bimeze, ariko nago ari navuga ko ari imivuno mishya badukanye, kuko mu bihugu nka Misiri, ibihugu nka Israel bisanzwe bifite ino gahunda, aho usanga hafi buri muturage afite notion ku masomo ya gisirikare. So no mu Burundi rero barifuza kubigenza ukungira ngo ku munsi w'ejo mu kiganiro twakoze twabikomojeho, ariko no giteye impungenge ni ibijyanye n'ukuntu Burundi buri kuvugwa cyane mu bibazo byugarije uburasirazuba bwa Kongo, by'umwihariko hano muri Kivu y'Amajyepfo, aho ahitwa bari muri Fizi. Bivuga ko Special Force y'Abarundi hari ikomeje gutera ubwoba bukomeye cyane abaturage bari muri biriya bice, ndetse binagaragara ko iyi Special Force y'igisoda cy'u Burundi iri gutegura ibitero bihambaye, ndetse ikaba ari nayo ifite inshingano yo kuba yarinda kariya gace ka Fizi, nk'uko amakuru
aturuka muri iriya area cyangwa se muri iriya zone abivuga. Nubwo bimeze uko nguko ariko n'ubundi birakomeza kugenda bitangazwa ko ukurikije uko ibintu bihagaze, ukurikije imyifato ndetse n'imimerere y'urugamba, ni imyiteguro iri ku mpande zombi, bisa nk'aho Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo nayo ifite ikintu kinini iri gutegura mu rugamba, kuko ibyo guhebera M23 Goma, Bukavu n'ibindi bice ngo bisa nk'aho bitari muri gahunda zabo. Bafite gahunda yo kubanza gukuramo Kamanyola, Uvira, bagakuramo Bukavu, Uvira nirafatwa, bagakuramo Kavumu, bagaruka bazamuka Goma, mu gihe ikindi gice bifuza ko gihera Warikare kimanuka kiza gifata area zose hari muri Kivu ya ruguru, abandi nabo bagaturuka muri bice bya Kivu y'amajyepfo basa nk'abazenguruka AFCM 23. Ayo ni amakuru tuba twahawe n'abantu mu gikari bavuga bati tugomba kubagezaho namwe mukavuga ukuri kw'ibiri kubera hano inyuma mu rugamba. Munyemerere rero nge mbashimire cyane abo tubana umunsi ku munsi kuri zino ngingo z'amakuru, babwire ko amakuru n'ibiganiro byacu byo aba ari ahagaragara ku ngingo zitandukanye. Tuvuga ku mutekano, politiki na diplomasi mpuzamahanga. Blessings over blessings.